Ngiye mvugishije ukuri, nateye mushiki wa Keni inda. Cano nkwereka wa mugabo. Ma inka data turashize none, kandi byari imikino iravamo ibindi. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Seri, imeze bite? Imeze bite Keni? Kamera cyane. Asamana. Ko ndeba wirakaje ariko ubundi. Sha nabuzwa n'iki kurakara mani? Ntuzi icyabaye ariko? Habaye iki se mani? Udashaka kumbwira ko ari bwa bugoryi bwawe none uyu munsi twabipfa. Umva ubu ntabwo ari ubugoryi bro. Ni iki se ushaka kumbwira? Ahubwo umva ikintu ngiye kukubwira. Urumva? Iki se kandi? Tega amatwi kuko nudatega amatwi shambwira vuba ndayigendera. Umva nyine. Binkoraho. Tuza. Wateye inda mushiki wanjye. Watego amacumu mu kibuno njye? Wateye inda mushiki wanjye. Uzanabaze mani njye ntabwo njya ntera. Bivuge ngo ntago wigeze uyimutera. Sibyo? Umuntu utagira ubwanwa atera inda mani. Buratse biraje bigukoreho none. Nta mwana ujya utera inda. Abantu batera inda buri uzanabaze. Baba bambara amapantaro nonge nambara ikabutura. Bivuga ngo nanjye ntera inda. Nkeya se ubwo kari nk'izi ngurube. Okay, noneho ubwo weho inda utera ni nk'izi bimasa. Urabyumva sha? Rero mvanaho ubugoryi. Umva nyine tuza wigira amagambo menshi, sibyo? Ngambwira vuba nigendere mani. Ngiye kukugira inama kuko papa bimugezeho we yanaguhitana. Ese yakora iki? Umva se. Genda ubwire papa wawe ko wateye inda mushiki wanjye. Nabimubwira. Umva se. Nubimubwira urumva mu rugo. Nabakira urumva. Afite imodoka papa. Kandi imirimo ni myinshi cyane. Kandi hari n'igipangu. Arimo aragirira iki arashakiramo abapangayi. Urumva rero umaje kuyemera ko wayimuteye urumva yahita agira iki wahita umujyana urumva. Ukamugira umugore agahita abahereza kiriya gipangu. Mwana cyo uzi igipangu ufite mwana. Yahita aba igipangu. Nyine bura icyagiye nyine umbwira ngo nze nakubusugi mushiki wawe. Numva uri kunshuka. Ntabwo ari kubishika mwana. Mbega papa afite igipangu. Ahubwo tugere nde tugere iwanyu. Ahabwo se mwana uzi ikibazo kibayemo ni kimwe cyonyine. Papa ni umugome ndamutse mbimubwiye. Yahita mpa nyina. Ibyo byanyoko byihorere urumva. Wonte kwereka uburyo tumwoshyuye weho ari bubyemere ndamuzi ni umusazi sibyo? Tugende wenda nadukubitana nakazi kawe tugende. Nyine ibyo nakubwira ubu ngubu home tugeze tu. Ego nanga. Urani VS? Ego man. Ndabona reba nyina. Reba ukuntu yashirigendaga. Ahubwo ni akazi kawe nawe wanshutse. Uri buze kubimwibwira. Njye ndabimubwira. Oya se nako ubwo se usize unyicishije man. None se ubwo nutaza gutinyuka urabyumva nyine. Dupfe kujyayo turebe man. Ntari bituza. Wiriwe papa. Kererwa busagenda. Kamera muzehe. Ni wowe wirirwa unkoreshereza umwana urugomo sha. Oya rwose. Nyine muzehe, uyu muhungu wawe tuba turi kumwe turimo turaganira kandi ni ibintu byunguka. Ntabwo ari ibintu bihombye ariko. Muraganira ibiki? Abana bangana nkamwe. Ni mwebwe murimo murirwa mubungera mu gasozi ngo muri kuganira. Muraganira. Ese papa ntabwo ari ukubungera. Twe ntabwo tubungera turatarasa. Cyacaka nta jambo ufite gutarasa nibi. Abana bo mwananiranye. Oya papa nyine ntabwo ari ukunanirana tu. Gusa nyine ahubwo se ubu nta kantu karimo mu nzu ko numva n'inzara imeze nabi. Akantu k'ibiki wakoze iki guhera mu gitondo? Ese ntabwo wambyaye. Nkubyara se narakubyaye ngo wererwe ryo ryaha mu gasozi nta kintu wererwe ukora hano. Ndetse ya gahunda kutayivuguzi ko twaje ubu naje gukora ubusamana. Uzimbwiye papa kuko nateye mushiki wawe nda. Yahita nyica noneho. Ahubwo ubuse koko mana wapi? Asabana. Ubundi utijijishije ntabwo uzi icyatuzanye utabimbwa ubundi. Imbwa ni somani. Akamenya kunyita imbwa mwana. Aho uzi ko wateye inda mushiki wanjye. Ahubwo shani ibiki muri guhisha. Nyine nubundi papa nyine reka tukubwize kuri ikintu cya kituzanye. Nyine ngiye nateye mushiki w'uyu ngo wageze ute? Wabibuye. Narengeza ngo hari icyenda wakoze ngo ngorere. Ubundi utarinze kunanirana wabivuze neza. Menya ngo wateye inda ariko musha. Oya rata. Nateye ibuye iwabo nibyo bintu arimo gushaka kuvuga kandi umva sha nona mwese mumbwire ikibazanye vuba. Oya rata papa se. Ibintu muri kumishasha mumbwire vuba vuba. Umva papa nyine unambabarira sibyo nagumye kwicisha hirya no hino. Nyine ngiye mvugishije ukuri. Nateye mushiki wa Keni inda. Ma inka data turashize none kandi byari imikino iravamo ibindi.